Fatika inikaramu twiga amasomo y'ubuzima utazigera wigishwa n'undi mwarimu ari we wese. Uretse umwarimu w'ubuzima. Umwarimu w'ubuzima atanga ikizamini amasomo akazaza nyuma. Murabizi ko abandi barimo basanzwe batanga amasomo ikizamini kikazaza nyuma. Aho rero ni umwarimu w'ubuzima atandukanira na mwarimu usanzwe. Kuba rero utaratsinze ikizamini cy'uriya mwarimu usanzwe nibivuze kuzatsindwa ikizamini cya mwarimu w'ubuzima, cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ni isuzuma ry'uko wibuka ibyo yakwigishije, ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge. Mu byo wakora byose rero ujye wibuka no kwiga kuri mwarimu w'ubuzima. Uyu mwarimu w'ubuzima umwigira mu bunararibonye. Uyu mwarimu w'ubuzima umwigira mu ijambo ryahindura ubuzima. Mu bunararibonye bw'abo bagabo n'abagore bagiye bava kure habi bakagera kure heza, babikesheje amahame bagenderagaho cyangwa se bakigenderaho. Ayo mahame rero niyo mbazanira hano mu ijambo ryahindura ubuzima. Hari n'abandi baba baravuye kure heza bagera kure habi. Burya buri muntu wese bitewe n'aho yageze yagusigira isomo. Iryo somo rero rikakubera isomo ry'ubuzima. Niyo mpamvu bavuga ngo umusaza utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye. Ntabwo abasaza baturusha ubwenge, baturusha ubunararibonye. Aba yarahuye n'ibizamini byinshi by'umwarimu w'ubuzima akabikuramo amasomo. Ayo masomo rero niyo atuma yibombarika akitwararika kubera amasomo menshi aba afite mu bwonko. Mu ijambo ryahindura ubuzima rero twiga amwe mu masomo yaturutse mu bizamini by'umwarimu w'ubuzima. Buri munsi haba hari amasomo mashyashya tugomba kwiga. Uyu munsi rero ni umunsi w'umwihariko. Ngiye kuvuga ku mufilozofe nasabwe n'abantu, umufilozofe w'Umugereki yavutse muri 371 mbere y'ivuka rya Yezu. Avukira Eresos, aza kwitaba Imana muri 287 mbere y'ivuka rya Yezu. Apfira Athens, yapfuye afite imyaka hagati ya 83 na 84. Azwi rero nk'umwe mu bafilozofe b'abahanga babayeho bazwi cyane muri Western philosophy. Yibandaga cyane ku mateka, kuri fizike n'ibindi byinshi bitandukanye birimo ethic. Akaba ari umwe rero mu beza isi yagize mu bijyanye na filozofi. Nawundi rero uretse Theophrastus cyangwa se Theophrastus. Uyu rero tugiye kugarukaho mu ijambo ryahindura ubuzima ry'uyu munsi. Yari umunyeshuri mwiza wa Plato. Plato nawe urabizi ko yari umunyeshuri mwiza wa Socrates. Uyu rero nawe nitwabura amagambo yahindura ubuzima twamukuraho. Mu byanditswe ntabwo yanditsweho ibintu byinshi, n'amagambo ye si menshi, ariko uko abantu benshi bifuje ko namugarukaho, reka uyu munsi rwose tuwumuharire. Theophrastus yigeze kuvuga ngo igihe nicyo kintu cy'agaciro cyane buri muntu wese ashobora gukoresha. Mu bintu by'agaciro byose bibaho mu isi nta kiruta igihe. Igihe nicyo kintu cy'agaciro cyane buri muntu wese ashobora gukoresha. Kuri we guta igihe nicyo kintu gikabije kandi gihenze cyane kurusha ibindi byose. Guta igihe nicyo kintu gihenze cyane kurusha ibindi byose waba warataye. Iyo udakoresheje igihe ukiri muto, igihe cyo kigukoresha ushaje.
hari n'uwambwiye ngo kikugira umucakara ugahinduka umucakara w'ibihe ikintu kizakubwira ko wakuze wavuye mu bwana ni cyagiye uzabukora bya bintu wangaga gukora ukiri muto ari bintu wangaga gukora ukiri muto igihe kikabigukoresha ushaje utagifite n'akabaraga ko kubikora icyo ushaka nikitakwirukansa ugishoboye kwiruka kizakwahagiza ugendera ku kabando kandi mu byo wubaka byose iyo utitaye ku gihe igihe kibisenya ntacyo kitayeho igihe rero kirarenze kandi burya igihe ni ikigome nta muhe kitugirira kiragutakaza kigakomeza kikabaho ku bandi ugikoresheje neza rero niwe kigirira umumaro niyo mpamvu uyu mugabo yavuze ngo guta igihe nicyo kintu gihenze cyane kurusha ibindi byose wataye kurusha ibindi byose wahombye igihe kandi nicyo kintu cy'agaciro cyane buri muntu wese ashobora gukoresha uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye nifuza ko twasigarana yaravuze ngo mu bihe byiza inshuti nyazo zizagusura ari uko wazitumiye mu gihe mu bihe bibi inshuti nyazo zizagusura utazitomeye no kuvuga inshuti nyazo ni za zindi bizasaba kutumira kugira ngo zize mu bihe byiza hanyuma mu bihe bibi nabwo zizarindira kuzitumira zizitumira uri kumva iryo jambo ukuntu rikomeye inshuti nyazo mu bihe byiza bizasaba kuzitumira kugira ngo zigusure hanyuma mu bihe bibi nizizarindira kuzitumira zizitumira izi nizo bita inshuti imizi inshuti imizi burya ngo habaho ubwoko butatu bw'inshuti ubushuti bw'abantu bugereranywa n'igiti habaho inshuti mababi inshuti mashami akaba n'inshuti imizi nk'uko mu gihe cy'izuba amababi ava ku giti akagenda hanyuma akazagaruka mu gihe cy'imvura ni nako hari inshuti tugira ziza mu byiza mu bibi zikaduhunga izo ni inshuti mababi nanone igiti kibeshya ko hari icyo amashami avuze cyane kuri cyo nyamara umututizi yaje akayatema igiti gikomeza kubaho natwe hari inshuti zitwiyoberanyaho tukibeshya ko ari inshuti nyazo nyamara zimeze nk'amashami ku buryo kuzirekura byatwubaka aho kudusenya ikibabaje rero izi inshuti mashami kuzimenya biragora zihora mu buzima bwacu ziyoberanya ariko wagera aho zikeneye ukisanga uri wenyine ndetse naho ngaho zikeneye zikigaragaza nkaho ziri kumwe nawe nyamara nta kintu zakumarira ni hari igihe ukenera nk'udufaranga ukabuzi neza ko umuntu runaka dufite ukaba wamuguza aho kugira ngo atuguhe akakurangira ahandi wadukura kandi nawe adufite iyo ni inshuti mashami irakubeshya niba bibaho buri gihe irakubeshya hanyuma rero hari izindi inshuti imizi sasa nk'uko igiti kidafite imizi kitabaho ni nako hari inshuti tugira zimeze nk'imizi za zindi mu bana mu bibi no mu byiza izo ni nazo nshuti buryo ukeneye mu buzima izo ni zigombera kuba nyinshi nubwo yaba inshuti imwe mizi irahagije mu buzima izi rero nizo Theophrastus yavugaga ya nshuti mu bihe byiza uyisunikira kuza kugusura kandi uri no mu bihe byiza bikaba ngombwa kuyitumira ariko mu bihe bibi ikaba yahageze utanayitumiye iyo ni inshuti imeze uyu mufilozofe yaravuze ngo igihe cyose utangiye kubaho ujye unamenya ko burya utangiye no gupfa ubuzima na rupfu bihora bigendana ahari ubuzima burya hari n'urupfu nibyo umuhanga yavuze ngo isi tuyinyuraho ntabwo tuyibaho
niba hari igihe tutari turiho ni ikimenyetso kigaragaza ko hari igihe kizagera tukaba tutakiriho icyo gihe rero nta muntu n'umwe ukigena uyu munsi abari kanaka wagiye ejo hakazagenda runaka niba na umenye umunsi rero reka dukoreshe buri munsi nk'ahari wo wanyuma baho buri munsi nk'ahari wo wanyuma kubera ko hari igihe bizaba imamo gerageza ukora ibyo wakabaye ukora kabone nubwo bakubwira ko umunsi ari wo wanyuma kuri wowe impamvu umufilozofe yavuze ngo igihe cyose utangiye kubaho ujye unamenya ko utangiye no gupfa ubuzima na rupfu bihora bigendana ntabwo bisigana ahantu hari ubuzima haba hari n'urupfu uyu mugabo yaravuze ngo uriya uzi bike aba yumva azi byose hanyuma uriya uzi byinshi aba yumva ntacyo azi ibyanashimangiwe n'abandi bafilozofi batandukanye barimo Socrates Socrates yaravuze ngo nzi ko nzi ibintu byose kuko nzi ko ntacyo nzi umunyabwenge burya yitwara nk'umuswa mu gihe abaswa bo bigira abanyabwenge burya umuntu uzakwereka ubwenge bwinshi ukabona yigize umunyabwenge ku ruhande rumwe ngo abazi bike mu gihe umunyabwenge waba yumva ntacyo azi uyu mugabo yaravuze ngo ururimi rutagira gitangira rumeze nk'inkota itagira urwubati rumeze nk'ifarashi itagira umuyobozi ururimi rutagira gitangira rumeze nk'inkota itagira urwubati iyo nkota rero hari igihe burya ikomeretsa na nyirayo yaravuze ngo itandukaniro riri hagati y'umuntu n'inyamaswa ni uko umuntu ari cyo kiremwa cyonyine kibasha gusobanukirwa mu magambo yose uyu mufilozofe yavuze reka nyasoreze kuri iri ngiri uyu mufilozofe yaravuze ngo kurushaho gutekereza cyane niko ubwoba bugabanuka iri jambo ryagucitse reka duhurire kuri YouTube channel -TV genda ukore subscribe tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima ushobora no kunkurikira kuri Instagram nitwa dashimu 250 dashimu 250 genda ukore follow tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima